kugera ku murongo mwiza hagati yo kwigenga ndetse no kwegerana n'ubuhanga bushobora gukomeza umubano. Nubwo kwigenga ari ingenzi cyane mu mikurire y'umuntu ku giti cye, gukomeza kwegerana nabyo ni ingenzi cyane guhanga umubano ukomeye kandi uhamye. Ndabasuje kandi mbaye ikaze mu kiganiro cyacu Ruganze hano kuri M250 TV. N'umunsi wa none tugiye kuganira ku kamaro ko kugera kuri uwo murongo ndetse n'uburyo bwo kugenzura neza kwigenga ndetse no kwegerana mu mubano wanyu. N'umunsi wa none tugiye kurebera hamwe ubugeni bwo kubana mu mahoro, uburyo bwo kuringaniza, kwibohora ndetse no kwegerana mu mubano. Yewe wakusanyirije kandi ugiye kwibagezaho ndi Muhire psychologist by Kazi. Reka turebere hamwe ibyiza byo kwibohora mu mubano wanyu. Ikintu cya mbere, imikurire y'umuco. Kwibohora bituma umuntu ashobora gukurikira intego ze bwite, inyungu ndetse n'ibyo akunda. Bituma umuntu arushaho gukura ndetse no kwimenya, hanyuma bigatanga umuntu wuzuye kandi wishimye ubuzima bwe bwite hanze y'umubano wanyu. Akamaro kandi ni ubwisanzure mu gufata ibyemezo. Gukomeza kwigenga bituma umuntu ashobora gufata ibyemezo bijyanye n'indangagaciro ze ndetse n'ibyo akunda mu buzima. Ibi ngibi burya ngo bitanga ubushobozi bwo kumva ko yigenga kandi yifatira ibyemezo mu buryo bwisanzuye. Akandi kamaro burya ni imbaraga zimukomokaho. Abantu bigenga bazana imbaraga mu mubano wabo, bashobora guhangana n'ibibazo, ingorane ndetse n'impinduka bafite ukwemera kwabo, bityo bikagabanya kwishingikiriza ku mubano ngo babere isoko y'ubudahangarwa mu byiyumviro byabo. Dore iby'ingenzi rero byo kwegerana mu mubano. Harimo guhuza mu byiyumvo. Kwegerana bituma habaho isano ikomeye cyane mu byiyumvo hagati y'abakundana. Ibikorwa by'ibyishimo basangira, inseko ndetse n'inkunga bifatanyije bikazamura urukundo rwimbitse kandi bigatuma bumvikana neza. Harimo inzozi n'intego bifatanyije. Kwegerana burya bivuga guhuza intego n'inzozi zanyu. Abakundana bafatanya gushyira hamwe icyerekezo kimwe cy'ejo hazaza, bigatuma baba umwe kandi bakagira intego zihuriweho. Hari kandi inkunga y'umubano. Burya kwegerana no guhuza hagati y'abakundana bitanga inkunga ikomeye cyane mu mubano wabo. Mu bihe by'ingorane ugira umukunzi ubyumva kandi wo guhagararaho neza bizamura ubudahangarwa bw'umubano wanyu. Dore rero uburyo bwo kuringaniza, kwibohora ndetse no kwegerana cyangwa se guhuza mu mubano wanyu. Ikintu cya mbere ni uguhanahana ibiganiro byuzuye. Mugire ibiganiro bisobanutse ku byifuzo by'ibyo buri umwe yifuza. Mukomeze kuganira ku ntego bwite, imipaka ndetse n'urwego rw'ubwigenge buri umwe yifuza. Ibi biganiro bifunguye burya bitanga umusingi wo kumvikana hagati yanyu mu mubano wanyu. Kugaragaza indangagaciro muhuriyeho nabyo ni ingenzi. Shyira ahagaragara kandi mwemeranye neza ku ndangagaciro mufitanye nk'abakundana. Ibi ngibi bitanga umurongo ngenderwaho mu ifatwa ry'ibyemezo ndetse no kubaka ubuzima buhuje n'indangagaciro z'ingenzi cyane z'abakundana bombi. Kurinda ndetse no gushyigikira ibyo buri umwe akunda n'imirimo bwite nabyo burya ni ingenzi cyane mu rugendo rwo kuringaniza ubwigenge ndetse no kwegerana cyangwa se guhuza hagati yanyu. Mwunganirane kandi mushyigikirane cyane mu byo umwe akunda ndetse no mu mirimo ye bwite. Ibi ngibi bituma habaho kwishima mu buzima bwite ndetse no mu mubano wanyu, hanyuma bikarushaho gukora neza. Ni byiza kandi kugirana igihe cyiza ndetse kenshi. Mu gihe cyo gusangira mwe mwita ku ireme aho kwita ku bwinshi. Ikiganiro gifite ireme n'ibikorwa bifatanyije. Uburyo bwo guha agaciro igihe mugumana bituma igihe mugirana kirushaho kugira agaciro kenshi kandi burya gishyira isano yanyu ku murongo mwiza. Gushyiraho ndetse no kubaka imipaka nabyo ni ingenzi cyane muri uru rugendo.
mukiriho kandi mwubahirize imipaka bwite. Gushyira imipaka ku bwisanzure ni ibikorwa bifasha kwirinda kumva ufungirwa cyangwa se wibagiranye cyane mu mubano. Mwishimire ibikorwa bya buri umwe nabyo ni ingenzi. Mwishimire kandi mwemere ibyo buri wese yagezeho n'imihigo yagezeho. Mwishimire kandi mwemere ibyo buri umwe yagezeho ndetse n'imihigo yagezeho. Mwemere kandi mushyigikirane ibigerwaho ku giti cya buri wese, bigashimangira ko gukura ndetse no kugera ku byifuzo by'umuntu ari ingenzi cyane mu mubano wanyu mwembi. Kugenzura intego z'umubano buri gihe nabyo ni ingenzi. Muzirikane kandi musuzume intego z'umubano wanyu. Mwibuke ko mwembi mufite uruhare mu cyerekezo mugendamo, ariko mugahana umwanya wo kugerageza kugera ku nzozi za buri wese. Kwita ku kwibuka. Kwita ku kwibungabunga no kwitaho nabyo ni ingenzi. Mwibande ku kamaro ko kwibungabunga ku mpande zombi. Kwita ku buzima bw'umuntu ku giti cye bitanga umusaruro mwiza kandi bituma umubano ugera ku ntego ishimishije. Ndibogana ku musozo, kwihuza hagati y'ubwigenge ndetse no kwegerana cyangwa se nyine guhuza ni urugendo rukomeza cyane, rukenera ubwitonzi, ibiganiro ndetse n'umuhate wo gukorera hamwe nk'abakundana. Mu kwemera kwihariye kwa buri umwe ndetse no kwihuza, abakundana bashobora gushyiraho umubano urangwa n'imbaraga za buri umwe kandi mugaha agaciro ibihe mwagiranye, bikayobora urugendo rwanyu mu buryo bufite icyo busobanuye. Ubugeni bwo kuringaniza ubwigenge ndetse no kwegerana cyangwa se guhuza n'uburyo butandukanye bwo kugaragaza urukundo, icyizere n'intego zihuriweho mu rukundo. Iki ni ikiganiro Ruganzi. Nimba wagikunze kura like, kura subscribe kandi nimba utarayikora kugira ngo tujye tubana ndetse ujye uhita ubona ibyo dushyizeho tukibishyiraho, hanyuma dufashe no gusangiza abandi kugira ngo nabo babimenye ndetse dukomeze no kwaguka. Ndabibutsa ko tubahuza n'inzobere mu by'imibanire ndetse n'ubuzima bwo mu mutwe. Ushobora kubona adresse tuba twahize aho hasi ukatuvugisha tukaguhuza n'inzobere. Ikiganiro cyo nahagisoreje, njye wakusanyije kandi babagezagaho ndi Muhire psychologist. Naho gutambukira ikiganiro. Thank you.